Hello friends ndabasuje kandi amaro y'Imana nabane namwe. Nkuko bisanzwe mumenyere rero uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro by'ubwenge, ibiganiro bigenda bivuga uburyo ushobora kubona visa, uburyo ushobora kubona permit, uburyo ushobora kubona admission ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye wowe wifuza gutraveling cyangwa se wifuza gutura mu mahanga. Uyu munsi rero turavuga kuki uyu munsi tugiye kuvuga ku kintu bita work permit Poland work permit cyangwa se uburyo ukora muri Poland. Abantu benshi bamaze iminsi bambaza ku bintu bya Poland work permit, bamaze iminsi bambaza ukuntu umuntu ashobora kubona work permit ya Poland, ukuntu umuntu ashobora kwa applyinga nyuma yo kubona work permit. Uyu munsi rero nibyo tugiye kubasobanura, process uko igenda kuko hari abantu benshi ndabizari video nakoze zigenda zibivugaho ariko hari abantu batabyumva neza uko nagiye mbisobanura binyuramo muri make. Uyu munsi ndaje ngo tubige imuzi tubisobanure ku buryo nta muntu n'umwe uzongera kugira ikibazo cyo kuvuga ngo ntabwo namenye amakuru, ntabwo nasobanukiwe neza. Ikintu cya mbere nakubwira rero wowe ushaka kujya gukora mu mahanga, nakubwira ko bishoboka. Muri iyi minsi hari kuboneka work permit muri Poland, hari kuboneka uburyo bwo gukora kandi uburyo gukora burizewe. Hari abantu benshi bagenda bashidikanya bavuga bati se ko tuzi abatubuzi babaye benshi, ko tuzi abantu benshi birirwa bavuga ko bafasha abantu gukora mu mahanga, birirwa bavuga ko bafasha abantu kuba babona work permit ariko bikarangira babahemukiye. Icyo nababwira rero ibyo ntabwo bishobora kubura ko habamo abatubuzi. Ariko nkuko mubizi mu kinyarwanda baravuga ngo umukobwa aba umwe agatukisha bose. Bishatse kuvuga ko umukobwa ashobora gukora ikintu kibi bikarangira abakobwa bose babafashe nk'aho abakobwa bose ari babi. Ariko icyo nakubwira yuko abakobwa bose si babi, abakobwa bose si uko bananiranye, abakobwa bose ntabwo ariko bakora ibintu bibi. Ni nkuko rero n'amakampani afasha abantu gukora mu mahanga yose adakora ibintu bibi, nkuko murabizi nta mwiza wabuzimenye kandi ahantu hose ntabwo hashobora kuburamo abantu babi cyangwa se abeze. Icyo nakubwira rero nuko ngiye mumaze impungenge nuko bishoboka ko umuntu yabona work permit ku buryo bworoshye kandi bihendutse, kandi ikindi akayibona mu gihe gitoya cyane rwose. Ikindi nakubwira ko byizewe 100%. Wowe rero ushaka kujya gukora mu mahanga, ushaka work permit ya Poland, urasabwa iki? Icyo usabwa, ikintu cya mbere ugomba kuba warabiteguye, ukaba neza uvuga uti njyewe ndashaka kujya gukora mu mahanga, koko ndashaka gukora mu mahanga cyane cyane gukora muri Poland. Ibyo ukaba ubizi neza, ukaba ubizi neza ko uri shuwa ko wifuza kujya gukora Poland. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ugomba kubanza kumenya amakuru neza, ukamenya ko ibyo ugiye gukora ari ibintu bisaba amafaranga. Uko byagenda kose bizagusaba amafaranga kandi aba ari amafaranga menshi. Mbabwije ukuri, ahantu hose wajya mu bihugu byo hanze nta nibwo baguha visa y'ubuntu, ariko umenye ko uzakenera tike y'indege kandi tike y'indege irahenze. Niba ushaka kujya gusura umuntu mu mahanga, umenye ko uzakenera ibintu byinshi bitwara amafaranga menshi. Njya nkunda kubwira abantu nkababwira ni igihugu cyose wajyamo, wajya Dubai, wajya hehe, byibuze ubu ugomba kuba ufite ibihumbi 250,000 cyangwa se miliyoni 250,000. Kuko aho wajya hose hazakenera ibigutunga. Ugezeyo uzakenera kugura ibyo witwaza, uzakenera kugura tike y'indege, uzakenera gushaka dokima uzitwaza kugira ngo unyure ku kibuga cy'indege. Urumva uzakenera n'abakugayidinga, kandi urabizi ko abakugayidinga nabo bakeneye amafaranga. Ntabwo umuntu yajya muri gahunda zawe, yajya muri business zawe. Murabizi ibintu byarahindutse. Kera umuntu yabaga yafasha mugenzi wiwe, kera umuntu yagiraga ikibazo abantu bakamutabara, ariko ubu ngubu buri wese ari papa kina. Ikintu ugomba kumenya rero, ugomba kumenya yuko ibi bintu ugomba kubitekereza cyangwa se ukabitegura ufite amafaranga.
Yego. Ikindi nakubwira nuko iyo umaze kumenya amafaranga bisaba, wayateguye, wamenya wa permiti bazagusaba, wamenye ya visa, wamenye niba ari wowe uziapurangira it's okay, ariko niba ari undi uzakwapurangira amafaranga zizaguca serivisi, nyuma y'ibyo byose ukamenya ngo nimbona wa permiti hari ibindi bizakurikiraho, nzashaka dokima zo kujyana muri ambasade, nzashaka amafaranga ya visa, nzatega nge Dar es Salaam ku muntu utuye mu Rwanda, cyangwa se niba utuye mu Dar es Salaam numva ntabwo uzakenera gutega, ariko ibyo byose uko uzabaho Dar es Salaam byose ugomba kubitegura ukabiteganya, ndetse ukamenya nyuma yo kubona visa wera nzajya gushopinga utwenda cyo kujya nambaye kuri hari hari ubukonje, ushaka kugura ikoti, ushaka kugura inkweto zo kugendana muri neji, ibyo byose bizagutwara amafaranga, igikapu uzatwaramo ibintu byawe, ibyo byose urumva ni ibintu bitwara amafaranga. Ariko icyo nakubwira cyo don't wigira ikibazo, ibintu biroroshye. Giye kugusobanura rero nta gutindiye, ibyo byose ni inshamake nakubwiraga. First of all, nushaka work permit ya Poland, yari amafaranga bisaba, ugomba kwishyura amafaranga bakagusabira work permit. Iyo work permit requirement narabibabwiye, dokima ziba zisabwa, abasabwa passport ubundi gusa nicyo kiba gisabwa, kuko nababwiye ngo hariya ntabwo bakeneye dokima zawe z'ishuri, kuko hariya n'ubundi muri Afurika ntabwo rwose nkubwije ukuri ntabwo impamyabumenyi zo muri Afurika baziha agaciro. Yego. Cyo nicyo ugomba kumenya ko impamyabumenyi zo muri Afurika ntabwo baziha agaciro, ahubwo icyo baha agaciro ni training cyangwa se certificate wakuye muri biriya bihugu byabo. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ngo akazi akari ko kose uzakora ntabwo bivuze yuko uzajya gukora akazi k'umwanda, ka akazi kadasaba skills. Yego, hari n'abakora akazi gasaba skills, ariko iyo ugezeyo baragutraininga. Icyo nakubwira ikintu bakunda kuba baguhera akazi uramutse ubizi, nk'akazi ko gukora muri busheri, akazi ko gutwara ibinyabiziga, umuntu ufite perimi y'inyarwanda hariya perimi irakora cyane rwose. Ikindi cya kabiri, ugomba kuba uri butange uzi ko ufite passport. First of all, iyo passport akaba ari passport ifite byibuze imyaka 5, kuko urumva bazaguha akazi byibuze k'imyaka 2 kontra imyaka 2, kandi urumva ntabwo uzahita ugaruka, uzakenera kwiyongeza cyangwa se kongera kontra yawe. Nk'uko nawe babwiye, birashoboka ko wahinduza passport muri biriya bihugu, ariko nanone biba byiza iyo iyo pasiporo uvuye hano ifite byibuze imyaka 5 kuzamura. Ikindi ugomba kumenya ko abantu bagiye gushakira work permit mugomba gukorana amasezerano. Ugakorana amasezerano uko work permit, iyo ugiye kuri website ya Poland government bakubwira ko byibuze work permit itwara amezi 3 kugira ngo ibe yakugezeho. Ariko twebwe hari amakampani dukorana nayo ku buryo dushobora kwihutisha processing time, bikaba nk'ukwezi kumwe cyangwa se byakabya ntabwo bishobora kurenga amezi 2. Icyo ni ikindi. Ubwo iyo umaze kujyana kontra na kampani igiye gushakira work permit, ubwo uratuza ugategereza ya minsi baguhaye. Iyo ya minsi baguhaye ishize cyangwa se na mbere yaho baguha permit, barangiza bakakwapurangira visa. Icyo gihe bakora visa application, iyo irangiye bagusabira appointment. Iyo appointment ni amatariki baguha yo kujya kudepoza muri embassy ya Poland iri Dar es Salaam. Ubwo iyo birangiye utegereza ya tariki baguhaye ko igera, warangiza ukajya muri ambasade. Ariko muri ibyo byose hari ikintu ugomba kumenya, ari cyo cy'ingenzi cya kubabwira. Hari nk'abantu nagiye naprayingira, impamvu iyi video nyikoze, hari abantu nagiye naprayingira ugasanga ntabwo nabasobanuye, nzi ko ari abantu babisobanukiwe, ntabwo nabasobanuriye byimazeyo, ariko nyuma yaho bakaza kumbwira bati se kutatubwiye ko ibi bintu birimo. Izo ni imbogamizi nagiye mpura nazo, ariko ndashaka kugira ngo noneho
abantu bose bafite amatsiko SK iyo ubonye work permit nyuma work permit bigenda gute iyo ubonye work permit rero ikintu ugomba kwibaza gikurikira ugomba kwibaza icyo bita proof of paid application fee ubwo icyo ni ukuvuga ngo bitewe nuko utishyura mbere uweho ikintu ukora ujyana amafaranga yo kwishyura visa fee yo visa fee abari ibihumbi ijana sorry abari amadorari ijana ikindi ugomba kuzuza icyo bita application form nkuko nabibabwiye yego ikindi ugomba kuba ufite aho uvuye niba wakoraga muri sekta runaka ugomba kuba ufite kontra cyangwa se ufite gihamye yuko warusanzwe ukora nacyo kiba cyiza iyo cyitwaje nono ikindi ukomba kuba ufite icyo bita health insurance yes cyangwa se travel insurance iyo travel insurance bagusaba iyo insurance ujya kuyigura muri hari abantu bazigurisha muri UAP niyo yatsindiye isoko ku bantu bose bashaka kujya Poland mu buryo cyase mu buryo bw'akazi ujya muri UAP ni kampani ikora hano mu Rwanda uragenda bakaguhereza iyo insurance bitandukanye n'izindi zose za Schengen muri Schengen niho bakoresha za Radiant za cyahantu hose uragenda bakaguha insurance ariko ibingi iyi health insurance cyangwa se company travel insurance iyi ni insurance ugenda ukagurira muri UAP gura amadorari 500 hano mu gihugu ariko muri Poland ubonye umuntu yituma ayikubonera ku madorari 300 yes nono ikindi ni passport nk'ibisanzwe iyi passport nayo basobanuye ntabwo niko ngiye kwisubiramo ikindi bagusaba icyo bita criminal record ni igipapuro kigaragaza ko utafunzwe yes ni igipapuro kigaragaza ko utagize ute utafunzwe ubundi izindi dokima zisanzwe nawe ushobora kuba ufite dokima z'ishuri dokima z'uko ufite akazi dokima z'iki izo dokima nazo iyo uzifite urazitwaza ubwo iyo birangiye wamaze kubona dokima wamaze gukora visa application wabonye appointment uragenda muri ambasade ukadepoza none wamara kudepoza ugategereza iminsi baguha ukazajya gufata visa noneho ushobora kuvuga uti se iyo mfashe visa nyuma ya visa bigenda gute iyo usoje gufata visa cyangwa se iyo baguhaye visa wemerewe kuba wajya gukora muri Poland ikintu ukora uraza ukagura tike y'indege wamara kugura tike y'indege hano hariho icyo bita ikindi ntababwiye ni uko ugomba mu bintu byose ugomba kwitwaza icyo bita flight booking iyo yo uyikora mbere yo gukora visa application kuko iyo flight booking na ni booking igaragaza igihe uzagendera n'igihe uzagarukira ikindi ugomba kuba ufite ya work permit wakuye muri Poland bakoherereje iri original nongere mbabwire ngo Poland ntabwo yemera ibintu bitari original ibintu byose bigomba kuba biri original iyo work permit igomba kuba irimo amafaranga uzakorera igomba kuba irimo ibyo bakwemerera babaza gukora ni bazagugabura ni bazagucumbikira ibyo byose amakuru abarimo mu gihe batazagucumbikira ubwo usanga icyo bita accommodation letter ni accommodation letter ushaka inzu iri Poland ukayikodesha amasezerano iyo nzu baguhaye niyo uzana ukajyana muri Poland ari kumwe na work permit ikindi nakubwira ndakwirengagiza ugomba kugenda uzi neza aho kampani yawe iherereye
ndetse na kampani yawe iherereye ndetse n'uburyo wayibonye. Ibyo ntabwo narabikoze muri video, uze kureba video mperuka gukora, ibyo byose birimo. So rero ubwo warangije kubona visa, ubwo uraza niba wishimiye ya booking, wenda bara ku booking ku mafaranga make, uraza ukabwira uti munkore ya booking, mwikuremo tike, ukayikuramo tike, ubundi ukitegura kujya Poland. Igeze Poland ubwo iyo utega indege ukagenda Poland, wajye ugeze ku kibuga cy'indege, ya kampani yaguhaye akazi iraza gutwara ikakujyana, deni mugakorana. Hari umuntu, hari abandi bantu uyu munsi naje gusubiza ibibazo byose. Hari abandi bantu bambajije bati SK bigeze Poland bigenda gute? Bigeze Poland urakora, ukora ka kazi baguhaye ugakorana ya kampani, ariko muri ya work permit baguhaye haba harimo amakuru, nkuko nababwiye amakuru y'ibintu byose ukuzakora, amasaha uzakora, amafaranga bazaguhemba, byose biba birimo. Noneho barambaje bati se igeze ugasanga akazi ntukishimiye ukaba ushaka guhindura, ibyo nababwira ko byoroshye, ibyo biremewe rwose kuba wahindura akazi. So ikindi barambaje bati SK umuntu ashobora kuva mu gihugu kimwe akajya mu kindi, mba ari impungenge rwose, umuntu yava mu gihugu kimwe akajya mu kindi, ushobora kuva Poland ukajya Germany, ukava Germany ukajya gusura abantu mu Bubiligi. Nibyo ni ibintu bisanzwe kuko iriya visa baguha nicyo bita Schengen visa, ntabwo ari Schengen visa, iriya bayita national visa. Ariko iyo ari national visa mu gihugu kiri muri Schengen countries cyangwa se territories, icyo gihe uba wemerewe kuba wataravuringa mu bihugu bitatu bya Europe, ayo ni amategeko ya IATA. So rero ni ibyo by'ingenzi, niba ufite ikibazo mu byo tutasubije, niba hari igitekerezo, niba hari ikindi ari icyifuzo ushaka, watwandikira muri comment hasi. Ariko nkwibutse, niba uri mushyashya hano kora like, share and comment, deni ukande subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bikurikira. Ndumva ari ibyo, ibindi byose hariho nimero yanjye ya telefone 0782 32 9 8 0782 8 9 7 32 9 7 2 8. Ushobora kunyandikira kuri WhatsApp, ushobora kumpamagara cyangwa se ugasura ofisi yacu iri hano kwa Makuza, niho dukorera mu mujyi wa Kigali. Ku bindi bisobanuro cyangwa se niba hari inkunga wadutera, ni karibu wawe ikaze. Murakoze cyane, Imana y'amahoro ibampere umugisha.